Igitondo cyiza cyangwa umugoroba mwiza ku nshuti za Kabagema TV. Uyu munsi tugiye kugaruka ku makuru agiye atandukanye hano muri Canada. Muri iyi minsi turi kugenda tubagezaho amakuru y'impamo nk'uko twabyemeje, ni ukujya tubagezaho ibintu by'ingenzi by'ingirakamaro byangirira akamaro nawe bikakugirira akamaro. Ni nayo ntego yacu cyangwa se ni nawo umuvuno wacu. So uyu munsi tugiye kugaruka ku bigendanye n'abantu n'icyo bita Express Entry in Canada cyangwa gahunda bise in Canada. Iyo gahunda rero tugiye kuyiva imuzingo. Icyo tugusaba bwa mbere ni ukubanza wakora subscribe, ugakora share ndetse ugakora na comment, ukatugezaho ibitekerezo cyangwa unatubwira ku biganiro byacu tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. So nk'uko twabyemeje rero ni ukujya tubagezaho amakuru mashya yo muri Canada agiye atandukanye kandi y'ingenzi yagirira abantu benshi akamaro. So muri Canada muri iyi minsi hari ikintu gihari gisa nkaho kiri kugenda kijijira abantu cyangwa kigenda gicangacanga abantu, dore ko ari n'inkundura yo gufata bamwe mu bantu badafite ibyangombwa byuzuye, cyane cyane abanyeshuri bari kugenda basubiza mu bihugu byabo bitewe n'uko basanga mu batujuje ibyangombwa byo kuba muri Canada bahari mu buryo mu cyamuzanye hano, ugasanga ntabwo ariho kuri iyo gahunda yavuze ko ariyo imuzanye hano. So mumaze n'iminsi mwumva ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari kugenda bafata abimukira bagiye batandukanye bakabasubiza mu bihugu byabo. So ejo ndumva cyangwa ejo bundi abantu bahereyeho ni abo mu gihugu cya Mexico, bari gutegura ko bashobora kuba mu bantu b'imbere bagomba gusubizwa mu gihugu cyabo. So ikintu rero mbere y'uko tujya kuri ibi bintu byo kuvuga ku bigendanye n'iyi gahunda ya guverinoma ya Canada yatangiye cyangwa yafashe nko kuziba icyuho cy'abantu bagiye kuzajya basubizayo baba muri Canada mu buryo butemewe. So yashyizeho ikintu cyo kwinjira muri Canada mu buryo bwihuse. Mbere yuko tugenda tubigarukaho, reka tubabwire ngo uri umuntu ukeneye kuza muri Canada cyangwa uri hirya no hino ku isi, hari ibintu uba ugomba usabwa kuba wujuje mu gihe waba uje hano yenda ufite gahunda zitumye uza hano. Harimo kuba waza uje uri umucuruzi, kuba waza waba uje ku ishuri, cyangwa se ukaba yenda uje gusura bisanzwe ukaba wazasubirayo. Hari ibintu uba usabwa kuba wujuje, nubwo tuzagenda tubigarukaho mu biganiro byacu, dore ko twiyemeje kuzajya tubagezaho amakuru atandukanye hano muri Canada ndetse y'impamo, kugira ngo buri wese ajye anyurwa kandi yumve ko ari amakuru akeneye mu buryo bwiza kandi buciye mu mucyo. Nyirizina ugomba kuba ufite ibyangombwa bikuranga byo mu gihugu ugiye guturukamo, ukaba ufite n'ibyangombwa bigaragaza kesi yawe ikuzanye hano muri Canada, niba ari ukwiga, niba ari ubucuruzi, cyangwa se niba ari ugusura. Ugomba kuba ari ikintu abantu batajya bibuka, niba utaje mu buryo bw'ubuhunzi cyangwa utazanywe n'uburyo yenda bw'ama ONG azana abantu hano muri ibi bihugu, ugomba kwibuka icyo bita icyangombwa kiranga imyitwarire, imico n'imyitwarire mu gihugu cyawe, kuko hano naho ni ingenzi. So tumaze n'iminsi rero tugenda tugarukaho ku bintu bigendanye n'ishuri. Hari abantu benshi muri kino gihe turimo bagenda bakerensa cyangwa se batita ku bigendanye no kwiga, cyangwa kutamenya indimi, cyangwa se kutihugura mu bigendanye n'amasomo, cyangwa kutabiha agaciro. Sinzi, ntago muri iki gihe harimo ibintu byo kutita ku bigendanye n'amashuri. So amashuri buriya ni ibintu by'ingenzi my dear. Ibi bintu tugiye kugarukaho hano bigiye kureba ku bantu bafite amashuri cyangwa se bazi indimi. Ni amahirwe ari guhabwa abo bantu ku buryo nawe bitagomba kugucika kuko ni ingenzi. So ibi tugiye kugarukaho birareba bamwe bamaze hafi nko muri 2020, muri uyu mwaka turimo wa 2024, cyangwa se basabye kuza kwinjira muri ino Canada 2023 cyangwa 2024, bagiye bava mu bihugu bigiye bitandukanye. Uyu munsi byo ni umwihariko kuko bari kureba ku bantu bazi indimi, abantu bafite experience mu by'akazi, akaba ari byo tugiye kugenda dutondora tubabwira uko bimeze. So ikigo cyitwa ESS, Immigration, Refugee and Citizenship,
gishinzwe gutuza abantu muri Canada ndetse no mu maprovinsi ya hano muri Canada, bakaba bafite gahunda yo kuzana abantu bagera ku gihumbi, abantu bagera ku 1085 muri gahunda bihaye yitwa In Canada, izatangira 2025 kugera 2027. Urumva ko ni imyaka 2. So iyo gahunda izagera ku bantu bagiye batandukanye, harimo abantu bagiye batuye mu nkambi z'impunzi ndetse n'abantu bagiye basaba kuza hano muri Canada bitewe n'uko bafite yenda bimwe mu bigendanye n'ibyo baje gukora hano, cyane cyane harimo kuba barasabye kuko bafite experience. So iki kigo rero cyitwa IRCS, Immigration, Refugees and Citizenship, muri uyu mwaka kuva ku itariki ya 2 z'uku kwezi kwa 12, icyo gikorwa cyo kwinjiza abantu mu buryo bwihuse ndetse banabahereza icyo bita PR cyangwa permanent resident. Permanent resident tuzayigarukaho tuyibasobanurire. Ni icyangombwa baguhereza kigutegurira cyangwa se kibanziriza icyangombwa cya citizenship muri iki gihugu cya Canada. So ku kwezi bakaba baramaze gutoranya abantu bagera kuri 727 baciye mu kigo bita Comprehensive Ranking System. Iyi Comprehensive Ranking System niyo urumva ni Immigration cyangwa IRCS ibikura muri icyo kigo cyabo igahita ibishikiriza abantu ba Express, ikabahereza ikindi kigo kishamikiyeho cyitwa CRCS, cyamaze kwakira abantu bagera kuri 727. Abo bantu muri abo ngabo cyakiriye mu buryo bwihuse harimo abantu bavuga Igifaransa ndetse n'Icyongereza neza. Bakaba abo bantu 727 bakaba biyongera ku bandi 5507 binjiye muri ino Canada mu maprovinsi agiye atandukanye ari hano muri Canada. Ubu byaje nyine ari uwo mwihariko ugendanye no kuba uzi icyo Igifaransa n'Icyongereza neza kandi uzi kukivuga. So ikindi kintu bongeyeho kindi cya kabiri, ari icyo bita Federal Skilled Worker Program. Federal Skilled Worker Program ni ikigo gishinzwe kugenzura abantu bafite impamyabushobozi cyangwa se impamyabumenyi zifatika mu bintu baba barize, cyane cyane nk'abantu bakenewe. Hari nk'abantu bize baba engineering, abize engineering muri construction, akaba harimo abaganga mu nzego zigiye zitandukanye za kiganga, hakaba harimo yenda dore ko bari kubifatanya n'abantu baba yenda ari bamaze nk'imyaka myinshi hano muri Canada bakora, ariko badafite ibyangombwa byuzuye, bafite experience y'imyaka itari hasi y'3 cyangwa 2, ari abakozi muri leta ariko barangije mu buryo bw'ikiganga, construction ndetse n'ibindi. Abo ngabo bari kwemererwa bitewe n'ibyo bigiye bitandukanye, ariko abari kurebwaho cyane cyane n'abo bantu bafite experience muri ibyo bintu bari hanze ya Canada. So akaba ariho n'ikindi kizakira abantu cyitwa Federal Skilled. Ibi turi kubabwira ni ibigo bigenzura ubwo buryo bw'abo bantu bo kwinjira muri Canada. Iki cya Federal Skilled Trades Program ishinzwe kuri ba bantu binjira hano baje gukora business mu buryo bwemewe. So bateganya ko nibura mu mwaka wa 2025 bazakira 82,980 bagahabwa icyo bita PR, permanent resident. Barateganya ko nibura kuva mu mwaka wa 2025 kugera 2027 nibura mu kigereranyo cyangwa se uzajya kugera bamaze gutwara 40% by'abantu bari express entry in Canada cyangwa icyo bise in Canada. So
mu bintu iyo urimo ukora iyi application ya Express Entry in Canada, hari ibintu bagenda bagusaba by'ingenzi. So nawe niba uri umuntu uri hirya no hino ku isi ukaba uri kutwumva kurikirana Kabagema TV, urasabwa kuba wakumva ibi bintu bari gusaba, bisabwa ko uba wujuje kugira ngo nawe winjire muri iki gihugu mu buryo bwihuse, baguhereza na permanent resident. Kuba wujuje imyaka yo gukora, ubwo ni ukuba uri hejuru y'imyaka 18 kuzamura. Kuba uzi kuvuga indimi neza, Igifaransa n'Icyongereza. Cyane cyane abantu bakenewe muri iki gihugu ni abantu bazi kuvuga neza Igifaransa, ko mu bihugu bivuga français muri Afurika y'Uburengerazuba, za Congo, za Cameroon, za Centrafrique, ibyo bihugu cyane cyane nk'ibyo ngibyo, Burundi, mu Rwanda n'ahandi bavuga Igifaransa, ni abantu bakenewe. muri hejuru za Maroc, ni abantu usanga hano bafite n'akazi, bakora no mu bigo bigiye bitandukanye birimo nko kwakira amaserivisi nko ku bitaro, mu mashop, mu ma offices, mu bigo bya za internet, mu ma service center. Usanga Igifaransa ari ikintu gikenewe cyane, kuko igihugu kirimo cyinjiramo abantu benshi batandukanye bavuga bagerageza nibura kugira ngo izo ndimi ebyiri. Uzi ko Canada yemera abantu bavuga izo ndimi ebyiri. So abandi bakenewe rero ni ukuba warize kandi ukanakora, ukaba ufite na experience mu byo wize. Nibyo nababwiye ngo ubaye uri nk'umuntu w'umwubatsi, uri umuntu w'umuganga, ukaba ufite experience itari hasi y'imyaka 2 aho mu gihugu cyawe, wemerewe kuba wakora Express Entry in Canada. Urumva rero ko yatangiye muri ku kwezi kwa 12. Nawe niba uri kutwumva wahita uyikora vuba byihuse. So muri gahunda bafite ni uko buri kwezi hari abantu bagiye bateganya, hari abantu cyangwa umubare ntarengwa wagiye uteganywa ko bagomba kuzajya bakira abo bantu muri buri province zigize Canada. So iyo ugiye kuri Google ukandikamo Express Entry in Canada, bahita bakwereka urutonde cyangwa uko bazajya bagenda bakira abantu, ndetse bakakwereka na website yabo winjiraho kugira ngo ube wakora iyo application, ndetse bagusaba n'ibisabwa. Waba ubyujuje bahita ugasubmitinga, bahita bakwemerera, ndetse ugatangira n'ama interview yo gukora ibigendanye n'imibereho yawe, ubuzima bwawe uko buhagaze, n'ibigendanye na ama check up, hura na migration ya Canada mu gihugu waba urimo bitandukanye. So ndi gusoza rero, ubwo iyi Express Entry in Canada bari kuyikomatanya n'abantu benshi bagiye batandukanye bari mu nkambi, cyane cyane izo muri Pays de Grand Lac, nazo kuko abantu bo muri Pays de Grand Lac abenshi baba bavuga Igifaransa. Nabyo bikaba ari indi nkuru nziza iri kugenda iza kandi ishobora gufasha abantu benshi. So turabakunda rero, ni Kabagema TV. Ciao nk'uko duhora tubibasaba. Nta kantu gatoya kamwe konyine gusa, ni ugukora subscribe, ugakora share na comment. Ciao bye.